bwa gutanga amashimwe y'Imana bari gutanga amashimwe y'abantu. Takubica Yesu akaza kubakiza bo barangiza bakanga. Nicyo Uwiteka arimo gutuma abanyarwanda. Imana iradukunda ariko idukunda twihana. Nitutihana izabura kunuka wese. Uwiteka aje kubarana na buri muntu wese uva amaraso. Abantu basigaye bakunda imigabane y'ubutunzi Imana yaremye ariko bibagiwe Imana ibibahaye kubyicaramo. Bantu barwaye bwaciyo mu mwuka, icyo mbasaba no kujya bagarukira Uwiteka. Ntabwo ari impanuka ahubwo ni ibyanditswe byera birimo gusora. Yubaha ije kumwubahisha, n'uyisuzuguza ije kumusuzuguza. Bakunze kugabana imigabane, bakunze ngo gupasura, bibagiwe Imana yabahaye ibyo bapasura. Zabibazwa. Naje kubabwira neza ko amafaranga atazaduha ijuru. Imana y'amahoro nibane namwe mwese mwegese mudukurikira kandi mukurikira izi channel Noah TV1 Muremyi TV Nzima TV. Imana niba umugisha turabakunda mwebwe mutuye mu Rwanda mutuye atandukanye mu mpande zitandukanye mu majyepfo majyaruguru Burengerazuba n'Iburasirazuba n'umujyi wa Kigali. Abari muri diaspora Imana niba umugisha turabishimira kandi turabakunda. Mukande subscribe kuri zo channel kugira ngo tujye tubana mu gukurikira ijambo ry'Imana. Turabakunda cyane rero. Muri uyu mwanya rero twagira umugisha wo kubana n'umukozi w'Imana Pasiteri. Reka tumwakire kuri izi channel noneho asuhuze n'abakunzi bacu. Murakoze cyane. Imana ibahe umugisha kandi bagirire neza. Amazina yanjye ni Munyaneza Noah, nkaba ndi umugabo ufite umugore n'abana. Ndi umushumba. Imana ibagirire neza. Noah nanjye kuvuga ngo Noah TV1 ariko n'ubundi channel ni Noah TV1. Noah, muri uyu mwanya twagusabye kugira ngo tuganire. Iyo urebye muri iki gihe hari abantu bari kuvuga ngo tugeze mu bihe by'imereka kubera ko hari ibintu biri kugaragara muri iyi minsi. Abapasiteri bari gukoresha imbaraga z'ikuzimu, abandi abaririmbyi nabo bakavuga ko bari gukoresha imbaraga z'ikuzimu. Ugasanga n'amadini ari gushaka ibintu by'inyungu cyane, ntibashake gukunda abakristo babo, noneho bagakunda inyungu zabo. Wowe ubwawe muri iyi minsi by'iki gihe uri kubibona gute mukozi w'Imana? Murakoze cyane. None se hari ijambo na rimwe Yesu yavuze ritazasora cyangwa ngo ribeho? Yesu warivuze se? Yesu yarabivuze. Ubwo muzabona ibihe n'iminsi n'amategeko abana b'abantu cyangwa umwana w'umuntu yabihinduye, muzamenye ko kuza k'umwana w'umuntu nawe kuzaba kwegereje mu isi. Ariko ubundi iyo bavuze umwana w'umuntu baba bashatse kuvuga iki? Baba bashatse kuvuga umuntu waremwe n'Imana mu ishusho yayo, kandi kugira ngo akorere Imana agendane nayo, ahubwo bikarangira noneho ashenye Imana nawe ubwe yishenye. Noneho iyo haje ari umwana w'umuntu wundi ni Kristo waje kugira ngo aducungure muri rwa rupfu. Ijambo rivuga ngo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, Uwiteka atwohereza Kristo arangije ageze ate araducungura. None ubwawe iyo urebye muri iki gihe ubona bimeze gute nk'umuhanuzi? Burya abahanuzi, uri pasiteri uri n'umuhanuzi, muba mufite amakuru menshi cyane. Wowe muri iki gihe uri kubona bimeze bite? Nge muri iki gihe icyo nakubwira ibiriho ntabwo ari impanuka ahubwo ni ibyanditswe byera birimo gusora. Mu minsi yashize nigize mbwira abantu ni imigabane ni ibiri, ariko mwe mwirirwa muvuga ngo imigabane nyinshi. Ubundi icya mbere ni ubugingo n'urupfu. Ni ukuvuga ngo ukuri n'icyaha nibyo bigize isi. None ko abantu bari gukunda
uratubwiye ngo imigabane ni ibiri, ubugingo n'urupfu. ko abantu bari gukunda urupfu biri kugenda gute ko batari gukunda urupfu? Impamvu bari gukunda urupfu cyane nyamukuru, kandi urupfu ni rubi. urumva impamvu bari kurukunda ni uko bo bashaka kumenyekana mu rupfu n'ubundi rw'ibintu. Ntabwo bashaka Kristo waremye ibintu ko amenyekana nabo kugira ngo bazagaruke bibi byabera muri bo. Abantu bo muri make banze kwera, ahubwo barashaka gukiranirwa. None ko bari gushaka gukiranirwa, ninde uzabakiranura nibatamwemera, nibatemera ubakira? Ubundi uwo gukira niho birivuga ngo azakira, n'uwo gupfa azapfa. Mukozi w'Imana, urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Hari umukozi w'Imana twe turi kuganira ari kumbwira ngo nta mupasiteri ugira impano y'ubuhanuzi. Wowe ubwawe uwo muntu nimuhongera guru uzamubwira uti uzasome Samweli, igitabo cya Samweli, nta nubwo ndi buvugeho biri, nawe azabishakashatse. Arafite impano izi imirimo 5 yose. Ikintu yambwiye ngo nta mupasiteri w'umushumba ugira impano yo guhanura, niko yansobanuriye. Aba yaravanye n'abantu ba kera, Ezekiyeli, Yesaya, abo ngabo bose ngo ntabwo bigeze barabahanuza, ariko ntibigeze bashumba. Ama n'abashumba Eliya. None se abo yajyaga kuburira ni bande? Yaburiraga abantu. None se ubwo ntabwo yari abashumbi, ahubwo uwo muntu ubanza atabasha gutekereza. Yari umuhanuzi, ntabwo yari umushumba. Umva, yari umuhanuzi unashumba, kuko burya umuhanuzi ahanurira abareba. Kabiri nawe ubwo akihanurira. Iyo atihanuriye nibwo birangira wumva ngo yaravangiwe. None ko buri muntu wese avuga imitekerereze ye, siyo mpamvu abantu bari gushuka abandi, noneho ugasanga buri muntu wese abantu bari kubura icyo bafata n'icyo bareka mu bintu by'Imana. Urakoze cyane. Mu bintu nakubwiraho nanjye maze kubona, uyu munsi igihugu cy'u Rwanda wagira ngo ntibashaka Imana. Kuko impamvu ya mbere, numvisha abantu benshi aho ngenda hose bakunze ibintu, bakunze amazu, bakunze kugabana imigabane, bakunze ngo gupasura, bibagiwe Imana yabahaye ibyo bapasura. Iyo wibagiwe Imana se bwo ngubwo bigenda gute? Nyine nawe uripasura. Ese umva niba ugiye gupasura ibyo yaremye, wowe uzasigara utipasuye. Hari ikintu nashaka kugira ngo nkubaze, ko abahanuzi bari kuvuga ibintu bitandukanye, bagahanura, bamwe baganura ibibi, abandi baganura ibyiza. None abantu bari guhanurirwa urakoze cyane. Icyo nakubwira cyo muri uku unyumve neza, nakubwiye ngo ukuri n'ikinyoma biraturanye, kandi byose bituye he? Mu muntu. Ariko umuntu niwe wo gutegeka ukuri cyangwa agahagarara hehe? Mu kinyoma. Niyo mpamvu abakunzi ibinyoma barahanura ibinyoma, n'abakunzi ukuri barahanura ukuri. Ariko icyo kinyoma nuko kuri guhanurirwa abantu. Ariko nanone ubuhanura ninde? Ni umuntu. Ubwo urumva nawe niba ari guhanura ukuri azaba mukuri, niba ari guhanura ibinyoma azaba hehe? None ko bari guhanurirwa, abo ngabo barabigenza gute kugira ngo bemere ukuri? Baramenya gute ukuri n'ibinyoma? Shize inzira ebyiri imbere yawe, mwana w'umuntu, uhitemo. Nta uyoberwa ko agiye gukora ikibi cyangwa agiye gukora icyiza. Mbese ugushatse kuvuga ko nta uyoberwa inzira? Nta uyoberwa inzira. Inzira ijya mu rwobo ni inzira nziza, nta uyiyoberwa. Niyo mpamvu habaho ijoro hakabaho n'umwijima. Kuko iyo habaho umucyo gusa abantu bari gutagangara, kandi nanone iyo habaho umwijima gusa abantu ntabwo bari kumenya iyo bajya. Ndagira ngo mubwire icyaha si kiyobekanye, n'ibyiza ntibigize gute? Bivuga ngo rero icyo umuntu akunze, kera bajyaga baca umugani ngo ak'umukobwa akunze karamugarika. Bivuga ngo hari igihe wanga kubaka ukazarwubaka ku mutwe. Ukazarwubaka ku mutwe. Urakoze. Rero niyo mpamvu uyu munsi nkubwira,
ni ukuvuga ngo umuntu ahisemo gukora ibyiza cyangwa ahisemo gukora ibibi. Ni nayo mpamvu ijambo rivuga ngo umuntu niwe ufite ubudahangarwa, icyo bita iminite mu byaremwe byose, ariko arangije yiyambura ubudahangarwa n'iminite, ahubwo akunda za mbaraga urimo kuvuga, kuko umuntu akunda byinshi kandi iyo abijyanye ntagerayo. none ko abantu bari kubwirwa ibyo ngibyo ntibabikurikize? Urakoze cyane. Icyo nakubwira, Yesu aravuze ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva, ngo ari kwemera kugirwa inama akumva akumvira, azarya ibyiza byo mu gihugu arye n'ibyiza byo mu ijuru. Na Yesayi ubwo ibyo yarabihanuye. none ntago wasengera umuntu kugira ngo mbese umwami umusabira Imana imbaraga kugira ngo arindwe n'ibyo? Urakoze, ahubajije ikibazo cyiza. buriya impamvu Yesu yaravuze ngo mbere na mbere tugirire neza abo mu nzu y'Imana, ariko tutibagiwe n'abo hanze. bivuga ngo rero nabasengera, ariko uyu muntu w'umwihariko iyo ashaka kwegera Imana, ubwo se wamubuza kwegera Imana? uwo Bibiliya avuga ngo ni ukumusengera by'umwihariko. ubwo hari abo gusengerwa by'umwihariko? iyo wabisabye birakorwa, ariko si ibyo utasabye wabikorerwa. Pastor Noah, kankubaze, ni Imana ikweretse mesaje y'igihugu, wenda ari mesaje ikomeye cyane, wowe ubwawe Imana ikakubwira ati genda ukore gutya, wabigenza gute? Urakoze cyane. icyo nshinzwe ni ugupfukama nkaririra igihugu n'abakirimo, ariko ntabwo nshinzwe kugira ngo ngende nirigwe mbyamamaza mu nzira ngo yambwe nsengera igihugu. noneho rero ikizabibwirwa nuko nasenze niyihe, ni imigisha izabirama ndimo kuvuga amashimwe yayo. none uyu munsi aho bwa gutanga amashimwe y'Imana bari gutanga amashimwe y'abantu. dukomeze. aho gutanga amashimwe y'Imana bari gutanga amashimwe y'abantu. tuvuge ko ari ibitambo? none Bibiliya yavuze ngo ibyera bigumye byere, ibyanduye bigumye byandure. bivuga rero hezwa ibyanduye, ibitanduye ntabwo byezwa, ahubwo birakomezwa. ubwo tuvuge ko niba abantu bari aho kugira ngo batange amashimwe ku Mana, bagatanga amashimwe ku bantu, kuyagura uburaya, kuyicisha bagenzi babo, kuyagura intwaro zirimbura abantu nabo zitabasize, ibyo byose ni amashimwe bibwira ngo bashimye, kandi nabo bari kubigwamo. Noah rwose, Noah, reka nkwe umwanya uduhe ibyo Imana yaguhaye. watubwiye ko wasenze, ariko n'ubundi turakomerezaho muri nasenze. ijambo nzanye ni ijambo rivuga ngo ijuru ni iry'Imana, ariko isi yayihaye abantu n'ibiyirimo. wenda reka nkubaza aho hantu ugiye kutubwira. mbaza ngo ijuru ni iry'Imana, ariko isi yayihaye abantu. none niba isi ko Imana ivuga ngo yayihaye Satani, ni gute uvuga ngo yayihaye abantu? Urakoze cyane. uvuga ko Satani akorera mu bantu. Urakoze cyane. isi yayihaye abantu bamaze kugoma. Yesu aje kugira ngo aducungure, arangije aravuga ngo wajuruwe wishime, nawe wasiwe urira uboroge ugushije. bivuga ishyano si ubwo n'isi ijya cyangwa n'umuntu wari uri ku isi. niyo mpamvu rero bari bayihawe. ariko rero nge hari ahantu Yesu yagiye kugeragerezwa, Satani aramubwira ngo, Satani ajye amujyanye ku kanunga, niba ari vuga muri Matayo igice cya 4 mu butumwa bwiza bwa Yesu ko Matayo yabwanditse. isi yose imwerekera amubwira ngo ngiye ibintu byose byo mu isi ngo ni ibyanjye, ngo numanuka ukagwa ngo byose ndabiguhereza n'ibi byose. none urumva iyo si ni y'abantu. Urakoze cyane. isi impamvu yaragize ibyo yagira ngo amuyobye. nk'uko ubona umuntu aza
bakamubwira ngo inzara yarakwishe kandi Imana yamuhaye amasezerano imubwira ko izamutabara, akagongwa n'icyanyuma kandi yaragiye gutobora kugira ngo agere mu isoko itazakama, akarya akamanyu ku mutsima. None ko tubwiye ngo ijuru ngo ni iry'Imana, ntabwo abantu ntabwo ari iryabo. Urakoze. Twebwe turasenga turavuga ngo ijuru ryabaye iryacu Yesu ubwo yari amaze kunesha, ariko ubundi twari twarangije kurinyagwa n'uwari uvuyeho washakaga kugira ngo atugire ingaruzwa muheto ye. Aho ngaho urakoze cyane. Aho ari we Satani. Aho uhise usobanurira ko niko nashakaga. Urumva ko ijuru ryabaye iryacu, Kristo niwe watumye ryongera kuba iryacu, ariko Satani yari yaciyereza. Ariko hari abatari bifite iryo juru kubera ko impamvu batarifite nuko batemera kurya ibyo mwami, ahubwo bashaka kurya iby'umwami w'isi ari we dayimoni. Bashaka kurya ibya Satani, ntibashaka ibyo mu ijuru. Ubwo bishatse kuvuga ko bashaka urupfu, ntabwo bashaka ubugingo nyine, kuko urupfu umuntu arubona ariho n'ubugingo umuntu abubona ariho. Ni nayo mpamvu Yesu avuze ngo mu gupfa ntabwo twe dupfa, turasinzira cyangwa tukaruhuka, ariko umunyabyaha warapfa, kuko na nyuma y'urupfu azongera akagaruka agapfa, ariko umukiranutsi akahoraho iteka ryose. Ubwo umukiranutsi we azabaho iteka ryose, azazuka. Ariko wibuke ko nanone hano mu isi yababajwe, ariko umunyabyaha we ntabwo yababajwe se. Yababajwe tese kandi arimo kukuratira ko afite amazu, afite amamodoka n'amataje, twebwe ntacyo dufite. Ubwo urumva uwo muntu yarababajwe. Wajya no kumukorera uzi kuri burye akakubwira ngo genda tuzakwishyura ejo aribwo uzagaruka. Ariko pastor, buriya wenda nkwibarije akantu aho kugira ngo ubeho mu isi ubayeho nabi no kugira ngo uzabone ijuru, ntiwabaho neza mu isi ijuru karireka. Yo kubaye umupfapfa nka wa mugore wa Yobu. Ariko nabazaga nanjye nyine ndagira ngo nkubwire ngo usubize, wiba umupfapfa nk'umugore wa Yobu cyangwa ba Herudadi na Babihu na ba Zofari. Abo nabo turabafite muri iyi minsi ya none bameze gutyo. Ukikundira iby'isi ariko ijuru karireka. Ubundi si kuri twe tuyikorera nk'abayivamo kandi tukayikorera ijuru nk'abaritahamo, ariko azakubwira ngo ibyo barabeshye ngo isi uriho neza ku isi ngo azabaho na neza ari mu ijuru. Ariko iyo tunyarukiye mu bice 18 by'ubutumwa bwiza bwa Aruka, harimo ijambo umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa 8 rivuga ngo hariho umucamanza mu gihugu wari ukize, ngo ariko utubahaga Imana n'iki n'abantu. Ubwo urumva we finali y'ijuru yarangije kuryikuraho, ngo ariko hakaba umukecuru umwe umurembeje ngo aramutitiriza. Natwe rero iki gihe ni ugutitiriza. Hariho n'abacamanza rero batwereka ko ibyo dukora atari byo, ahubwo bo bakize. Urakoze cyane. Urumva ko abadukurikiye aho kugira ngo uhitemo isi ahubwo wahitamo ijuru, abahitamo isi ni babandi bisi. Ni nayo mpamvu iki kiganiro cyangwa se iri jambo ry'Imana nanze kuricikiza kugama na Yesu yanyagirirwaga ku musozi. Imvura ni y'umugisha. Ni umugisha. Nese mu kanya bari barimo bavuga ko izuba ribisha, abantu bararushya, none ko ariko Yesu arakiza. Hari umuntu uvuga ati ngo Imana iduhe imvura, abandi bakavuga ati ngo ntibayishaka. Ubwo urumva Imana izajya izemerera nde cyangwa izumvira nde? Yikora iby'umugambi wayo. Niyo mpamvu dusoma ngo yikora ibyo yagambiriye kandi yategetse uhereye ku kuremwa kw'isi. Komeza rero na topiki tuganire. Rero isi yahaye abantu bakayinanirwa, na Satani akaza kubica, Yesu akaza kubakiza, bo barangiza bakanga. Nicyo Uwiteka arimo gutuma nk'Abanyarwanda n'abari hirya no hino uyu munsi wa none.
nicyo ari gutumaho abirabura, abazungu, abo twita muri Aziya, abo twita Burayi, abo twita hehe, ibi bavuga ngo imigabane iki, nta muntu nigize mbona uva amata, nta n'uwo nigize mbona uva isukari, nta n'uwo nigize mbona urye iki, bose bava amaraso, kandi amaraso niyo bugingo. yego bivuga rero y'amaraso atari mu muntu, umuntu abiki agwara bwaki, abantu barwaye bwaki yo mu mwuka. Icyo mbasaba ni ukugira bagarukire Uwiteka, kuko byose biri mu kuboko kwe. Iyo tumwemeye rero, tukanamwemeza n'abamwemera, tukanamwemeza na ba bandi bamwanga, agaruka kudushyigikira ya nzara tukayishira, tukongera tukaba batoya, tukongera tukaba abasore, tukongera tugakira iki, tugakira indwara yo mu misokoro, tugakira konda, tugakira inzara, tugakira kandi tukabaho mirere na mirere. Pastor, reka nkubaze, none kuri kutubwira ngo tukira inzara tugakira iki byose, ko abantu basenga ari bo bagira inzara n'ukubera ubusura yifite urayifite mu nda rwose, mu nda, ariko ku maso ntayo ufite. Aho rero muri uwo mubabaro ufite, Yesu azawubyaza umugisha. none ko hari abantu basohora mu mazu, wenda uri kutubwira ko tuzakira ibyo ngibyo byose kandi ni byiza, ndabizi ko wenda ko abantu benshi cyane basenga ari bo basohora mu mazu bakagira ibyo ngibyo, yasenze kandi akagerageza agasenga kandi akanakiza, ni ukubera icyo abo bantu noneho akaba ari n'umukene, ari wo wikorera agataro, kandi hari abandi bameze neza. harya nkubwiye muri Luka 10:8 hari umurongo wa mbere ukageza ku murongo wa 8 havuze ngo iki, umucamanza utubahaga Imana n'abantu ntiyari umukire mu gihugu. none si uyu mukecuru agiye kumutitiriza, arafite wataye, arafite wabo. bivuga rero natwe gukorera Yesu nitumutitiriza, azaduha ibyiza byo mu gihugu, narangiza duha ubugingo buhoraho. ahubwo ikibazo abantu bari gukora amafunzo y'Imana nabi, bagakunda amafunzo ya Satani ugiye kubaciraho urupfu rw'iteka. ariko ubwo urumva ko ayo mafunzo ibyo mu isi ntago tuzabibona. reka twe turimo turi abashyitsi, ariko turabibona. none iyo turi kumukora si twe tubatungishije, none si twe turi kubasabira. none kuri kumusabira kandi akurusha amafaranga cyangwa akurusha ibintu mu isi, ni gute uri kumusabira ibyo bintu afite? kuki wowe utisabira? kandi nisabira, kuko ntago nisabira, se nisabira mbuzwa ni impamvu. none se ubu niwo wangejeje aha? impamvu ndi kubikubaza, oya nanjye ndi kukubaza unsubize, wimbaza gusa. wigejeje aha cyangwa nigejeje aha? oya ntago. none se bo bigezaho bajya cyangwa bigezaho bagira? uzi ikintu Imana ibikora ni ukugira ngo ibyanditswe bisore nk'uko byanditswe. oya ntago numva ibyo byanditswe, ibyo byaba biri gusa. none reka nkubwire, ubuzima Imana yateguye utarabaho, utaranamenye ko uzabaho, ntabwo ishobora kubuhindura ngo nukuriho, ahubwo ibihindura kuko uri kugendana nayo, cyangwa se ikabuhindura kuko wayivuyeho. none ko hari abatagendana nayo ubuzima bwabo bukaba bwarahindutse guteze, none abagendana nayo ubu umuntu azajya gusambana ubwo yahinduye ubuzima? oya wimbwira, niba urimo kunyereka none umuntu yaburetse gato, twe guca inyuma, fata ikibyimba ugikande kivemo nyirabwa n'amashira. uriya wagiye gusambana n'ubundi uwo nguwo ni umuntu uciriritse. ubu nzaza nkugambanire nerura aka gakamera kawe, nindangiza ubwo nakize. nakize. hari abafite za kadasitiri, abo ngabo nibo dushaka kumenya. abo ngabo bafite kadasitiri barakiza, bameze neza. ariko se Bibiliya cyangwa se tunareke n'ibyanditswe byera, ariko ntitubireke twitekerezeho. umuntu yitwa inyangamugayo kubera kiranuka. reka hari n'ikiryarya cy'ikinyabinyoma cyitwa inyangamugayo kandi cyarayogoje iby'abandi cyangwa kirya ruswa.
none se siko kuyogoza iby'abandi none so ni inyangamugayo rero Yesu ashaka ko dukiranuka ku gato no ku kanini kandi tukamusaba uko bukeye uko bwije abantu rero banze gusaba Kristo ahubwo bari gusaba Satani none paza none uko gukiranuka twebwe tugira siko kuri gutumba tutabona ibyo mwisi noneho tugakena tugasonza ngaho none niba wumva wakennye washonje kuko ukiranuka komeza inzira yawe nanjye ndakomeza inzira mpagazemo kandi ntago nzateshuka uzi ukuntu ijambo ry'Imana rivuze ngo yemwe abahetse isanduku y'Uwiteka mwe nimugahweme urumva nimugatuze kandi nimukarore gutakira Uwiteka Imana yanyu uherutse gusoma ara hepfo kwa Budidomo uherutse gusoma uburyo isanduku y'Uwiteka yavuye mu Bafilisitiya umwami yarayitinye n'ubu mu Rwanda umwami yarayitinye mu Rwanda bije gute byo kwa Budidomo urumva no mu Rwanda bije gute ubwo nyine nuko bishe yayitinye gute urumva byihorere gato usenga agira ati asenge yongera amasengesho kandi usenga yongera asenge Imana iradukunda ariko idukunda twihana nitutihana izabura kudukubita hari ijambo n'abahanuzi wavuze b'ibinyoma nanjye nimba b'ibinyoma nizabura kundunda urumva Imana rero ikunda umunyakuri wapfuye uri umunyakuri iragukunda uriho uri umunyakuri girite iragukunda urumva impamvu mbivuze urumva mwene da impamvu mbivuze icyo nakubwira ni kimwe nuko Imana aho uri iravuga ngo ahanurire ibyaho kandi naho uzagera ahanurire ibyiguhaye mu Rwanda impamvu uyu munsi mbivuga ngiye gusubiramo iki kintu ndagenda hirya no nkabibona abantu basigaye bakunda imigabane y'ubutunzi Imana yaremye ariko bibagiwe Imana ibibahaye kubyicaramo utanagira ngo wenda nabivuze ugira ngo wenda ndabitinya bibagiwe Imana kandi bashaka ibyo yaremye none se ibyo yaremye ni amafaranga kuko tuzi ko urakoze cyane mwe muzi amafaranga ariko yaremye umuntu arema amafaranga ahubwo ya mafaranga arangije ayobya umuntu ubwo bishatse kuvuga ko amafaranga atakagombye kuyobya umuntu ku by'Imana yakoze aho ntisensobanukirwa rwose niyo mpamvu tubwiye ko ngo u Rwanda rwaretse Imana ahubwo rwaretse isanduku y'Imana nyine ya Budidomo barayitinye ariko Budidomo ngo mu mezi 3 gusa yaramaze kumera neza n'ibwami bahise batora n'abana bo bicara muri iyo myanya ariko bari kuzapfa batagize gute rero kuba usonje humura Imana hari umwanya iri kugutegurira amen haba mu boroheje haba mu bakomeye hari umwanya iri kugutegurira iyo nzara sagwa ari yo kukwica irinde kwiyicisha inzara buriya ndagira ngo nkubwire umuntu irya iby'uburiganya yiyicisha inzara akarangiza atumbye aturitse cyangwa arahaga akarangiza aturitse none se urumva gutumba atumba ibyo yagize gute yibye ariko umuntu uhaga iby'Imana ntago bimutera ivuto ariko uhaga iby'Imana iyo uhaga iby'Imana ariko mu nda inzara yakwishemo none se wibwiye ngo yikwishe nikubwira ngo uzarya uhaga bikaragira ariko udahaza urahaga none se yiba utarwanye niba utibye niba utasambanye niba utaroze niba utaciriye bene so amaraso atariho urubanza niba utagambanye aho udahaze ni hehe urakoze cyane bakunzi bacu rero iki ni ikiganiro kiri debate wenda ntimwumve ko twaguye ahubwo no kugira ngo tuganire oya basome ijuru ni iry'Imana isi yayihaye abantu bivuga ngo umuntu arangiza aguye
imana irongera uwiteka arongera aragaruka araducungura arongera arayiduha n'uyu munsi umuntu ntaremera ko imana imuha kuyobora isi ahubwo satani arangije abereka ko isi ariyo yabo kandi akaba ari w'abantu bakurikiye. ubwo tuvuge ko umuntu ashaka isi aho kugira ngo aho gushaka imana, aho gushaka ijuru. ni 24 umurongo wa mbere iryo jambo niho riri muri Zaburi. umuntu numva avuze ni ukuvuga ngo niba imana yarahaye abantu isi ijuru rikaba ari iry'imana, hari ijambo avuzeho wenda nuko atabitinzeho ndarigarukaho. umuntu ntabwo akoresha ubutware imana yamuhaye, ahubwo arashaka ko satani ari umuha ubutware. urakoze cyane wumvishe. none ubutware imana yahaye umuntu hano ku isi ntabwo abukoresha, ahubwo ari gukoresha ubutware satani amuhaye. dore hano ibyanditswe birimo utagira ngo wenda ari kuyoborwa na satani. none ni gute umuntu adashobora kuyoborwa na satani kugira ngo amwikure, none habashe kuyobora isi wenyine satani atayirimo? urakoze satani ayirimo n'ubundi. urakoze cyane. ubundi hari imirimo mibi ya kamere. kamere ni iki? bisobanura imirimo ya satani. iyo uyirinze ntacyo upfa n'imana. none ni gute wayirinda kandi hari ijambo rivuga ngo turwana n'imyuka tutabona? ubundi urwana n'iyo myuka tutabona n'utari wamenya Yesu by'ukuri, wa wundi ukiramizwa amata. ariko umuntu wamenya kuguguna igufwa akamenya ko inzara ibaho, ntabwo uyu muntu inzara yamubwira ngo ajye guca igitoki cyawe cyangwa ajye kurandura cyangwa kurya ibigori by'abantu. kamenya ko icyo gihe ubutegetsi iki? satani. ariko aragutegeka agenda ubyibe, nugaruka wihana imana irakubabarira. saha abantu baheze. ni naryo jambo kwanza abantu buririraho. akarangije abaciye iki? umutwe. Pastor Noah urakoze cyane. wenda turi kugana ku musozo, sinzi wenda niba hari ikindi kintu watubwira. urakoze cyane. turebe mu Baroma ni igice cya 3 ngira ngo ni umurongo waho, ni umurongo igice cya 3 umurongo wa 4. Abaroma ni wa 5. Abaroma igice cya 3 umurongo wa 4 ni wa 5. haratubwira ngo ntibishoboka ahubwo Imana iboneke ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi, nk'uko byanditswe ngo mu magambo yawe uboneke ko ukiranuka. soma umurongo wa 4. niho ndi gusoma 3:4 mu Baroma 3:4. niho ndi gusoma ngo ntibishoboka, ntago bishoboka ahubwo Imana iboneke ko ari inyangamugayo. urumva, ahubwo Imana yo iboneke ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi. urumva umuntu wese naho yaba umubeshyi, nk'uko byanditswe ngo, urumva byaranditswe mu magambo yawe uboneke ko ukiranuka. urumva mu magambo, urumva ijambo uboneke ko ukiranuka urarizi. iri ni rya jambo bavuga ngo abarokore baricwa n'inzara. niba yicwa n'inzara akaba anezeza Imana, azarangiza abonetse ko ari inyangamugayo. ariko niba akiranuka avuga Imana itari kuri we, iri ku rurimi gusa, iri no mu mutwe, itari ku mutima, ndagira ngo mutangarize neza ko agiye gucirwaho iteka. kugira ngo utsinde nucirwa urubanza. urumva, kugira ngo utsinde ucira urubanza, ni ukuvuga muri make bazakujyana mu byo utakoze kugira ngo bo babiguhamye, ariko uzatsinda kuko Imana yakubereye iki? inyangamugayo, hahandi utaruzi. amen. ariko se niba gukiranirwa kwacu guhamya gukiranuka kw'Imana, tuvuga iki? rekeraho. niba gukiranirwa kwacu, none ngaho ibaza umuntu wese ngo arakiranirwa
ahubwo yibereye muri ibyo byaha harya ubwo arimo gukirana. Aba nibo bateje abera iki? Umuyaga, inzara. Nimvuga inzara ni ukudahagarara mu kuri. Noneho rero ndagira ngo ngutangarize, hari abaremewe kurisha uruhembe rw'umuheto, hari n'abaremewe kurisha ubutumwa bwiza bwande bwa Kristo, kandi ibi byose biraturuka ku ijambo. Reka nanone tunyaruke muri Matayo 28, somera umurongo waho wa 14 n'uwa 15. Wumva aba bantu iteka ryose barabanezezwa no guhora bamena amaraso ya bagenzi babo atariho iki urubanza. Matayo 28 murongo wa 13 tugeze uwa 15. Matayo 28:13 ugeze 15. 13 aravuga ngo bati Matayo, yes, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko Matayo yabwanditse, bati mujye muvuga muti, umva ngo bati mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro, umva abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba. Umutegeka naramuka abyumvise, banza wumva iyo operasiyo, umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza namwe tuzabakiza. Umva kandi kantu, namwe tuzamemeza iki? Tuzabakiza iki? Amakuru. Komeza iryo jambo wumve hepfo. Nuko bahera ko bijyanira ifeza. Umva se bijyanira iki? Ifeza. Uyu mwanzi amaze igihugu. Amafaranga ubwo niyo bijya. Amafaranga amaze umuntu. Babigenza uko bohejwe. Umva se babigenza uko bohejwe. Aba bantu bafite ijuru. Komeza. Iryo jambo ryamamara mu Bayuda na bugingo n'ubu. Urakoze cyane. Aba nibo bari gufunga isengero. Aba nibo bari kubuza ubuhanuzi. Aba barashaka ibyanditswe ariko ntibagendera mu byanditswe. Abangaba barashaka iby'Imana yaremye ariko ntibashaka kubana n'Imana yaremye. None nge niba mbana n'Imana yaremye urumva witazanyizaniye. Ndagira ngo nkubwire ko nguhe n'urugero. Ndagira ngo nkubwire ko umugabo bita Azariya yatabawe yageze mu itanura ry'umuriro. Hananiya yatabawe yageze mu itanura ry'umuriro. Meshayeli yatabawe yageze mu itanura ry'umuriro. Danieli yatabawe yageze mu mwobo w'iki? Nawe rero nudashaka gutabarwa ugeze mu rwobo rwaho yagennye, menya kuri kwiciraho iteka. Imana itari yakugeza muri Nyiranogo aho yakugeneye, ibyo ntago biri butume ngo Imana ni wowe ugomba kumenya aho ugomba guhagarara, kuko yaguhaye icyo bita iki? Ubutware. Naje kubatangariza ko umuntu wese muri iyi minsi yiyambuye ubutware, ahubwo ikintu cya mbere bari mu mafifuti, bari muri za kado, bari muri tuzagabana. Muragabana se ubundi muzabijyana, ariko nimugabana Kristo mukabana nawe muzabana, kandi n'ibyiza byo mu gihugu mubirye, n'ibyiza byo mu ijuru mubibone. Nuko nguko bimeze. Urakoze cyane. Rero ndagira ngo mbabwire nshuti yanjye bene data, nimube maso kandi mwirinde, kuko umuntu wese utirinze muri iki gihe, abo umunyarwanda, abo umunyekongoma, abo umuganda, abo umunyakenya, abo umurundi, abo Afurika, abazi, abo Burayi, abo Oseyaniya, udakiranuka wese Uwiteka aje kubarana na buri muntu wese. Uva amaraso, kuko uva amata ntawubaho. Urumva? Uva amata ntawubaho. Uva amaraso wese Uwiteka aje kubarana nawe kandi mu mwanya we. Uwiteka aje kubarana nawe kandi mu mwanya we. Abo woroheje, abo ukomeye, abo umunyambaraga, abo umunyantege nke, buri wese uko ari kubiba niko azasarura. Buri wese uko ari kubiba niko azasarura. Wa mugabo wirinde gutsura ijipo z'abagore. Wa mugore we irinde kurya icyo utazishyura. Wa musore we rinda ubusore bwawe kuko uzabubazwa.
wa mukobwa we urinde ubukobwa bwawe cyangwa urinde ubukumi bwawe kuko uzabibazwa. Wa mukecuru wa musaza we umudiyakoni mwiza kuko nutaba umudiyakoni mwiza uzabibazwa. Naje kubabwira neza ko amafaranga atazaduha ijuru, ibyo twizeye bitazadukiza, ariko Yesu nitumera nk'uriya mupfakazi watitirije uriya mucamanza utubahaga Imana, azaduha ibyiza byo mu gihugu kandi aduhe n'ubwami bwo mu ijuru. Kandi ijuru ni iry'Imana, ijuru ni iry'Uwiteka, isi yayihaye abantu, izaza kukubaza icyo wamaze. Rero Imana ibishimire kandi bagirire neza. Rero niba hari icyo mwambaza nimwongere mumbaze, ariko icyo nzi ni kimwe, nuko ubu ni ubuhanuzi kandi burimo n'iki n'inyigisho ku isi yose, ni amahanga yose, ariko cyane nahereye iwacu kuko ariho, hanze ntabwo ndajyayo, naho ninjyayo nzababwira icyo Imana ivuga. Ariko ndagira ngo nagezeyo kuko nicaye ku izi kamera z'abanyamakuru. Imana ibishimire kuba mwantumiye. Murakoze cyane umukozi w'Imana, rwose Imana iguha umugisha, ufite amavuta kandi n'ukuri ibyo rwose Imana ikongerera amavuta n'imbaraga. Ikindi nasenze Imana imbwira neza ko uyubaha ije kumwubahisha, uyisuzugura ije kumusuzuguza. Ndabisubiramo, nasenze irambwira ngo uyubaha ije kumwubahisha, n'uyisuzuguza ije kumusuzuguza. Rero buri wese aharanire kubahisha Imana, nayo izamwubahishe cyangwa yisuzuguze cyangwa nawe izamusuzuguze. Imana ibagirire neza. Pastor Noah, urakoze cyane kubw'ubutumwa Imana yaguhaye, kandi ndabizi ko benshi cyane baraza kubwumva. Reka mukande subscribe ku Muremyi TV, Noah TV1 na Nzima TV, mukande subscribe kugira ngo tujye tubagezaho ibiganiro byiza nk'ibi ngibi turi kumwe n'umukozi w'Imana. Reka tumushimire, noneho tumusabe niba bishoboka yaduha nimero ze kugira ngo abamukeneye bazamubone. Murakoze cyane. Nomero yanjye ni 0788504014, kandi mbashimira. Imana ibishimire ndetse n'abandi ibagirire neza. Ndagira ngo iri jambo mwe kuziba amatwi, ahubwo muyazibure kugira ngo Imana iziduhe kuramira mu gihugu no kuzarya ibyiza byo mu ijuru. Ibishimire mu izina rya Kristo. Datuduhamagaye umucamanza w'ukuri, utabera, umenya ibyo umwana w'umuntu atekereza naho yaraye naho yiriwe. Duhe kubana nawe kandi dukomereze muri byose, cyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen. Amen. Amen.